Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin amma ba'd. Ashimekana sinjizwe Allah subhanahu wa ta'ala amaro mujisha bisakari kwa sozira jimuna wa nuzin mwacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wena biwe basangira ngendewe nabakurikiye inzira yigororotse nabaza kuzakurikira iyo nzira kugeza ku munsi wa nyuma dusaba no kwadushyira muri abo ngabo ni muri wa mwanya twibukiranya kuri bimwe mu bidufitiye akamaro mu idini ryacu ubushize twagarire kuri suratul istikhara tugaragaza yuko istikhara cyangwa istishara ari bimwe mu bintu idini ya Islam ritwigisha istishara no kugisha inama n'inama y'Imana yavuye muri Qur'ani yuko igomba kubagisha inama wa amuruhum bishur abantu bagirana inama bagishanya inama ariko iramubwira iti faida tawakkal faida azamta fatawakkal ala Allah nuramuka ufasha umwanzuro ubundi wiringira uwiteka ala subhanahu wa ta'ala shura cyangwa kujya inama ni bimwe mu bintu bidufasha kubera ko abantu ntabwo dufite ubumenyi bungana n'ubushobozi bungana yaba ari ku bintu runaka niba ugiye kwinjira mu kintu runaka gisha inama mugenzi wawe ariko na mugenzi wawe kugira inama nziza muri iki gihe dusigaye dusanga abantu ugana ubabwira uti ndashaka gukora ubucuruzi bw'ikintu runaka akakubwira ati ibi bintu bikoze wawe urimo guta umwanya wawe kandi nawe abirimo kwibaza se nawe urimo guta uwawe ariko kubera ko ndashaka kugirana inama no kugira gufasha bagenzi babo niba umuntu aje mu kintu mugira inama kandi umufashe abashe kukinjiramo mu buryo bwiza niba ari ikintu ubona ufitemo inyungu wigira ubwoba ko nta kizamo inyungu yawe uzatakara buri wese afite inyungu ye Allah subhanahu wa ta'ala yamugeneye kandi iyo nyungu yawe nta hantu yajya twarebye rero n'uburyo noneho gusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaguha amahitamo cyangwa kukwereka icyiza mu byo ugiye gukora kugira ngo kize ari ikintu by'ubuza wanyujije mu busabe bw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala abamenya bakavuga bati rero nuramukugishije inama ukanasaba na Allah subhanahu wa ta'ala ko guhitiramo ubundi icyo umutima wawe uganaho ari cyo uzakora twaragaragaje ko iyi sala ishobora gukorwa kenshi mu bihe bitandukanye kugira ngo ugerageze gusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala amahitamo uyu munsi tujya kuganira kuri sujud at-tilawa sujud at-tilawa ubundi umwanya ufite amategeko y'idini ya Islam ni sunna kubama kubera igisomo byaba fi sala hagati mu sala wa kharijiha no hanze y'isala bisobanuye ngo imama asomye aya irimo kubama niyubame ntabwo yaba akoze ikintu kidasanzwe kuko kubama ni sunna kubama umwanya bifite amategeko y'idini ya Islam ni sunna ni byiza kubama kuri tilawa liqari kuri wa wundi usoma wal mustami' no kuri wa wundi wumva qira atari wowe urimo gusoma fi kulli waqt ahari wo hose buri gihe cyose yaba ari mu sala ndetse yaba ari no hanze y'isala fil qari wa wundi usoma wal mustami' na wa wundi wumva igisomo في القرآن 15 سجدة من القرآن يرى أن يرى كل شمي نهتان بصمة بقوبامة من القرآن القرآن يوسف من الرسال من سورة الأعراف سورة الرعد سورة النحر سورة الإسراء وسورة مريم وفي الحج سجدتان وفرقان والنمل والسجدة والصاد وفصلت والنجم وانشقاق والعلق izi sura zose uko ari 14 kuko imwe muri suratul hajj harimo sajda ebyiri hagati mu sura imwe zijya kuri 15 nizo umuntu asoma akubama yageze kuri izo sura muri izo aya ayat as-sujud fi al-Qur'an nawan ayat as-sujud muri Qur'an ziri mu bice bibiri angaha
ishora kuza imma khabaru min Allah ari sujud makhluqatihi lahu umuman wa khususan ishora kuza ivuga akhbar awamirillah ivuga uburyo nyagasane ategeka abantu kumukubama cyangwa se ivuga uburyo ibiremwa byo witeka Allah subhanahu wa ta'ala byuba mi witeka Allah subhanahu wa ta'ala wa imma ayat ta'mur bis sujud lillah subhanahu amate aya zitegeka kuba mi witeka Allah subhanahu wa ta'ala fayubadiru litta'ati rabbih azza wa jalla yari tegeko ni byiza ko umuntu yahita yihutira gukora itegeko ryo witeka Allah subhanahu wa ta'ala no kuvuga ngo izi aya zirimo ibice bibiri zirimo ibice bidubwira makuru y'abantu n'ibiremwa byubamiye witeka Allah subhanahu wa ta'ala ririmo na aya zitanga itegeko ryo witeka Allah subhanahu wa ta'ala byanyine no kugira gute no kubama iyo rero harimo ivuga itegeko ni byiza guhita umuntu yihutira kugira gute kubama sifatu sujud litilawa sujud litilawa sajda wahida uburyo bwo kubama ku gisomo umuntu yubama inshuro imwe yukabbiru idha sajida wa idha rafa fi sala igihe ari mu sala akagera kuri iyo aya yukabbir aravuga ati Allahu akbar akamanuka wa idha rafa'a ya nafa kuri sajda akongera akavuga ati Allahu akbar akagarukaho yarari no kubama inshuro imwe wa idha sajada kharij as-sala sajada bila qiyam wala takbir wala tashahhud wala taslim iyo bitari mu sala umuntu aho uko yaba hagaze kose uko yaba yicaye kose ntago bimusaba kujya guhagarara ngo amanuke ajye hehe ajye kuri sujud iyo bitari mu sala bagasoma cyangwa ukaba urimo gusoma Qur'an wicaye urimo gusoma Qur'an cyangwa urimo kumva igisomo cya Qur'an bikagera kuri iriya aya ntago bigusaba kubanza guhagarara ngo tuvuge uti Allahu akbar mugiye kubamo ntibigusaba guhagarara nta nubwo bigusaba gukora takbir nta no kuvuga uti Allahu akbar ugiye kubamo Allahu akbar yingiye ivugwa mu swala kugira ngo habeho tanbih imam yasomaga imam agiye kuri sajda atavuze takbira ntabwo abantu bamenye ko imam yageze gute yagiye Allahumma kiretse abandi bageze gute barimo kumureba niyo mpamvu agenda ariko iyo umuntu arimo gusoma wenyine Qur'an akagera kuri iyi aya aragenda biduni takbir ntabwo akora takbir angaha nanone bakavuga bati wala tashahhud ntanubwo agaruka avuye gukora ya takbira ngo yicare nkwice ya tahiyat hoya aranyina kubama yagaruka gahita asubira muri position yari arimo agakomeza gusoma Qur'an niba yasomaga agakomeza agasoma wala taslim ntanubwo atora salam umuntu agera uku nagaruka ati assalamu alaikum assalamu alaikum oya ntanubwo utora salam nta takbir nta guhagarara nta tashahhud nta taslim nta no gutora salam aho ngo kuri wa muntu ugize gute wa muntu utari mu sala iyo uri mu sala bwo ukora takbira yo kumanuka ujya sujud wa takbira min rafa min ruku min sujud na takbira uri mu rafa hehe urava kuri sujud fadlu sujudu tilawa ibyiza byo kubama ku muntu urimo gusoma Qur'an twabonye ko sujudu tilawa ikorwa kuri umusomyi nurimo kumva iki nurimo kumva umusomyi akurikiye igisomo an abi hurayra radhiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam إذا قرأ ابن آدم السجدة فسجد اعتزل الشيطان يبكي يقول يا ويله وفي رواية يا ويل أمر ابن آدم بالسجود فسجد فله الجنة وأمرت بالسجود فأبيت فلي النار حديث akhrajahu muslim yahdithu sanga mu kitabu cya muslim ivuga ko mwene adamu
yarimo gusoma irangiza kubama shaitani igira gahinda cyane ikarira ikavuga iti mbega kaga mbega gahinda mwene adamu yategetswe kubama arabikora kandi azabona ijuru njyewe narabitegetswe ndigomeka none nzajya mu muriro anga shaitani ifite iki ifite agahinda kubera ko murabizi ko imana yategetse kubama fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana min alkafirin imana yategetse abamalayika kubamira adamu alayhi salatu wasalam fasajadu bose barubama abamalayika illa iblis uretse iblisa wenyine yakoze iki aba yaranze aravuga ati ntabwo nakubamira adamu fastakbara ani anashyiraho n'ikiburi kuvuga ati ngewe ndi gute nakubamira uyu muntu uyu nguyu bawumve ndeba aha ngaha mu itaka wa kana min alkafirin yabaye muri ba bandi bagize gute bahakanye uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala iyo rero shaitani ibonye umuntu wubamye kuri tilawa shaitani igira agahinda iravuga iti ngiye nategetswe kubama ndabyanga none ingaruka ni ukuzabona umuriro mu gihe mwene adamu ategetswe kubama kubama uwiteka akaba azamuha ijuru idha sajada al imam lazama al mamumina mutaba'atu iyo imamu agiye kuri sujudu litilawa bamamuma bose bategetswe kumukurikira ولا يكره للإمام قراءة الآية أو سورة فيها سجدة في صلاة سرية نانوغو ببوجيجو كو إمام يا سما آية زيري مو كوباما كان دي موصالة بدا سما بفوغاچاني تتزاوانا إمام سمي أكا جارو كوتو تزاسا بدا جينزي بوت كوكو تتكيو تتومفي شيكي tutumvi shawari mogu soma kuko yari swala badasoma iki badasoma cyane la yakra ntabwo bibujijwe nta nubwo ari bibi ko imamu yasoma aya irimo sajda mu swala barimo gusoma sirian batavuga niyo mvuga twatanye tuvuga ngo idha sajada al imam lazama al ma'mumin bose kugira gute kujya kubama niba imamu yagiye kubama bamamu bose tugomba kugira gute tugomba gukurikira sawa an kana twaba twumvise qira'atu cyangwa tutayumvaga kingenze nuko imamu yagize gute yagiye niyo mpamvu hadithi itubwira ngo ju'ila al imamu liyutammimu bihi imamu buri yashyizwe kugira ngo ajye agira gute ajya kurikirwa mu swala fa idha kabbara fakabbiru nakora takbira namubye mukora takbira fa idha raka'a farka'u fa idha rafa'a min ar-ruku nara mukavuye ruku namwe muve ruku rero kuba imamu yasoma mu swala batasoma mo cyane agasoma iyo aya afite amahitamo kuko kubama ni sunna ashobora kuba akavuga ati ninjya kubama abantu ntabwo bari bubisobanukirwe barabitindaho imamu akikomereza agakomeza agasoma cyangwa ashobora kuhagera akavuga ati ibyo byose abantu bari mu swala barabisobanukiwe nawe akajya hehe akajya ruko niba agiye ruko nako sijida abantu bakamukurikira ni yo mpamvu buriya muzakurikire mu swala iyo imamu abisobanukiwe neza iyo agiye kuri sijida mu gusoma takbira yivuga mu buryo butandukanye na ya takbira yamanukaga agiye hehe agiye ruko kugira ngo abantu bagire tanbi abantu bagire akantu ko kuvuga ngo bigenze gute ariko ni imamu ashobora kuvuga ati Allahu akbar akajya ruko ariko iyo barimo gusoma kuva aravuze mu buryo butandukanye Allahu akbar abantu bakabona ko ahagaze ku gisomo yageraga gute yasomaga adahagaze nk'usoje iki nk'ushoje igisomo ahubwo ageze kuri aya iri butuma agera gute agira ahantu ajya akaza kuza kugaruka abantu benshi mu swala cyane cyane batareba imamu iyo batumva badasobanukiwe aya imamu ari gusoma n'aho ageze hari igihe iyo batamureba benshi bahita bajya hehe
bajya ruku bajya kumva kumva aravuze ati Allahu akbar kandi bazi ko ruku kuva yo bavuga bati sami Allahu liman hamida niyo mpamvu bagomba kuba mu kakaru ka tanbi kandi butume abantu bagukurikiye bumva ko habayeho impinduka mu byo rugiye gukora nicyo umuntu avuga ma yaqul fi sajdati at-tilawa nicyo umuntu avuga iyo ari kuri sijida yo kubama ya qira kuri sijida ya qira umuntu avuga iki muzumva abantu benshi bababwira ngo haramagamo bavuga ngo bavuga gutya ngo bavuga gutya bavuga gutya ariko abamenye baravuga bati yaqulu fi sujudu at-tilawa ma yaqulu fi sujudi as-salah min adh-dhikri wad-du'a ibyo umuntu avuga kuri sijida yo mu swala ni nabyo avuga kuri sijida yo kugira gute yo yigisomo mina dhikri yaba ari dhikri wakora wad-du'a no gusaba gukorwa buriya mu swala abantu iyo barimo kuyikora ntabwo abantu bose bayikora kimwe ntabwo bavuga ibintu bingana mu ki musal sizi baba tajya mubibona hari umuntu ujya kuri ruko akavuga ati subhana rabbiyal azim rimwe kabiri gatatu yabiranze akagira gute na imamu yanatindaho yaranze akagira gute agaceceka ariko hari andi magambo yandi tubona muri sunna umuntu yagira gute yakongeraho hari ujya kuri sujudu akavuga ati subhana rabbiyal ala ubwo nayo magambo avuga ariko hari andi magambo wa dua n'ubusabe umuntu ashobora kuba yagira gute yakurikizaho niba rero muri sijida y'iswala uvuga gutya ni nabyo uvuga mu ki kuri sijida yo kugira gute y'igisomo cyangwa se sijida titilawa ni byiza ko kuri sijida y'igisomo yusannu as-sujudu litilawa ala tahara ni byiza ko sijida y'igisomo umuntu ayikora afite isuku yo kugira gute yo gutawaza arataha afite isuku ariko nanone wayajuzu lil muhdith wal ha'id wa nufasa as-sujudu litilawa idha marra bi ayati as-sajda aw istama'a ilayha anga byumvikane neza ariko biremewe yajuzu biremewe للمحدث كل وامو مضافي تسوك يوكو تواز المحدث ني وامونو وروا تواز وين داكا جري مهافو زانجي زيكي زانجي تسوك يوكو تواز والحائض نوكو مغرور مميهانغو والنفسا نو مغرور مريم بسانزا يوكو باكورا اي سجدة يتلاوى ايجيه بانيورا كريو آية cyangwa se igihe bakumva iyo ayi irimo kugira gute irimo gusoma nuvuga ngo ntabwo ari sharuti yuko umuntu ugiye gukora iyi sijida ayikora ageze gute afite isuku ni byiza kuba yaba afite isuku ariko biranemewe yuko aramutse adafite isuku nawe yagira gute yayikora aha ngaha ni bimwe mu byiza idini ryacu ritwigisha kera abakureshi b'imaka iyo umugore yabaga ari mu mihango bamufataga nk'umuntu w'igicibwa kugeza igihe azagira gute azagarukira mu isuku bamwe nta nubwo bongeraga no kugera aho ageze gute ari nta nubwo bamwe mu bagore bongeraga no kurarana n'iki n'abagabo babo ngo bari mu ki bari mu mihango intumwa y'imana muhammad salama iza kugaragaza yuko umugore uri mu mihango ntabwo ari ikizira ko yaba ari kumwe n'abandi ko yakorera umugabo ibikorwa bye yari asanzwe akora mu buzima bwa buri munsi ndetse kugera no ku rwego ruvuga ngo biranemewe yuko umugore uri mu mihango yakwambara neza akibinda agakora ibikorwa byo gushimisha umugabo we batabonanye batakoze imibonano mpuzabitsina kuko ntabwo byemewe kubonana n'umugore uri mu ki uri mu mihango unabikoze utanga fidiya utanga ikiro kubonana n'umugore uri mu mihango ntabwo byemewe n'ubikoze atanga ikiro mu mategeko y'idini ya isilamu ariko gukina n'umugore wawe ari mu mihango ntacyo bigize gute ntacyo bitwaye biremewe muri isilamu
Nama reka dusoreza anga ubutaha inshallah tuzaganira kuri sujud ashukur kubama byo gushima munya mukunda kubona uburyo abantu bagera nk'ibyishimo bagera makuru bakubama kandi munya mubona abantu bakora bari no mu bibuga by'imipira ukabona umuntu kubera ko abonye insinzi agize gute arubama iyi nayo ifite amategeko yayo niyo tuzaganiriraho ubutaha inshallah imana ndikomeza kudutiza ubuzima wa lillahi alhamdu.